zimwe muri filime zakozwe kuri Genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Nyuma ya Genocide yakorewe Abatutsi, abahanzi banyuranye ba filime baba Abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bagiye bakoresha ubuhanzi bwa sinema mu kwereka isi amateka y'ibyabaye mu Rwanda mu gihe cya Genocide yakorewe Abatutsi muri 1994. DM Rudasongwa TV twabateguriye urutonde rwa filimi 10 twakuye ku rutonde rurerure rwa filimi zakozwe kuri Genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994, zaba zakozwe n'Abanyarwanda ndetse n'izakozwe n'abanyamahanga. Uru rutonde rukaba rugabanyijemo ibice bibiri, igice cya mbere kikaba ari icya filimi zakozwe n'Abanyarwanda, naho igice cya kabiri kikaba ari igice cya filimi zakozwe n'abanyamahanga. Filimi zakozwe n'Abanyarwanda harimo iyitwa Kinyarwanda. Iyi filimi ivuga cyane ku ruhare idini ya Isilamu yagize mu gutabara Abatutsi mu gihe cya Genocide n'uburyo abantu banyuranye bahungishirizwaga mu misigiti nta vangura rishingiye ku gitsina cyangwa ku moko. Iyi filimi yanditswe n'Umunyarwanda Ismael Ntihabose afatanyije n'Umunyamerika Eric Brown, akaba ari nawe wayiyoboye. Iyi filimi kandi igaragaramo abakinnyi nka Honorable Edouard Bamporiki ari nawe mukinnyi w'imena, umukinnyikazi Cassandra Freeman, Kennedy Mazimpaka ndetse n'abandi batandukanye. Ikaba yaragiye hanze mu mwaka wa 2011. Indi filimi ni iyitwa Imbabazi, The Pardon. Iyi filime yagiye hanze mu mwaka wa 2013, imwe muri filime zivuga kuri Genocide yakorewe Abatutsi zatwaye ibihembo byinshi mu ruhando mpuzamahanga. Iyi filime yanditswe ndetse ikayoborwa n'Umunyarwanda Joel Karekezi, ivuga inkuru y'abasore babiri Manzi na Karemera, baba ari inshuti ariko kubera ikibazo cy'amoko baba badahuje, aho Karemera aba ari Umututsi naho Manzi akaba Umuhutu. Baza kwisanga ku mpande ebyiri zishyamiranye, aho Manzi yica umuryango wa Karemera. Nyuma ya Genocide Manzi arafungwa, maze nyuma y'imyaka 15 akaza gufungurwa amaze guhinduka, aho aza afite umugambi wo gusaba imbabazi no kwiyunga na Karemera. Ariko Karemera we akaba yifuza ko Manzi akomeza kwishyura ibyo yakoze mu gihe cya Genocide yakorewe Abatutsi, bagakomeza kurwana intambara yo kubabarirana no kwiyunga. Iyi filimi yatwaye ibihembo mu maserukiramuco anyuranye ya sinema hirya no hino ku isi, aho mu kwezi gushize yatwaye igihembo gikuru mu iserukiramuco rya filime Luxor African Film Festival kubera umusanzu itanga mu kurwanya Genocide muri Afurika. Indi filimi ni yitwa Grey Matter. Iyi filimi yanditswe ndetse iyoborwa n'Umunyarwanda Kivu Ruhorahoza, ivuga inkuru eshatu zinyuranye ariko zose zikaza kuhurira hamwe. Inkuru ya mbere ivugwa muri iyi filimi ni ya Barthazar uba wifuza gukora filimi ivuga kuri Genocide yakorewe Abatutsi yise Le Lycée du Cafard, aha bari gushakisha inkunga yo kuyikora ariko Leta ikanga kuyitera inkunga bitewe n'uko ibivuga ku ngaruka Genocide yasize. Inkuru ya kabiri ivugwa muri iyi filime ni inkuru ibivugwa muri iyi filime ya Barthazar, aho abavuga umuntu wagize uruhare muri Genocide uba uri mu buhungiro hanze y'igihugu. Naho inkuru ya gatatu ikaba ivuga ku bavandimwe Ivan na Justine baba baraburiye umuryango wabo muri Genocide baharanira kwiyubaka. Iyi filimi yageze hanze mu mwaka wa 2011, igaragaramo umuhanzi Nyerere Chanel wahoze witwa Miss Chanel. Indi filimi twavuga ni iyitwa Raincourt. Iyi filimi yakozwe mu mwaka wa 2009, yanditswe ndetse iyoborwa na Honorable Edouard Bamporiki, ivuga inkuru y'umwana w'umuhungu uba ukomoka mu muryango wakoze Genocide uba wifuza guhindura amateka y'umuryango we. Ikoti rirerire Raincourt rigaragara muri iyi filimi ni ryo ibishingiyeho, dore ko riba rifite igisobanuro kinini ku mateka y'umuryango we. Iyi filimi igaragaramo ibyamamare bya hano mu Rwanda binyuranye nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru Jimmy Gatete, Honorable Edouard Bamporiki, umuhanzi Mani Martin ndetse n'umuhanzikazi Nirere Chanel n'abandi batandukanye. Indi filimi twavuga ni iyitwa Mayibobo. Iyi filimi yanditswe inayoborwa na Yves Monta Niyongabo, ivuga inkuru y'umwana w'umuhungu Sano uba waraburiye umuryango we muri Genocide yakorewe Abatutsi muri 1994 agasigara ari imfubyi.
nyuma ya Genocide akomeza gushakisha ubuzima akora akazi ko mu rugo, ariko bikamunanira aza gushakisha iwabo, yahagera agasanga ni amatongo. Sanaza kujya kubana n'abandi bana ku muhanda ababita ba mayibobo, ariko ubuzima bugakomeza kumunanira agahitamo kwiyahura. Ni filime ifite igisobanuro cy'ubutumwa bukomeye ku mateka ya Genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri 1994, by'umwihariko ku mpfubyi za Genocide ndetse by'umwihariko ku bana bavutse ku babyeyi bafashwe ku ngufu muri Genocide yakorewe Abatutsi, dore ko hagaragaramo n'umwana umunezero uba waravutse muri ubwo buryo. Tugeze mu gice cya kabiri aricyo filime zakozwe n'abanyamahanga. Filime ya mbere yakozwe n'abanyamahanga ni Twiyubaka 100 Days. Ino filime ya mbere yakozwe muri Genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda ikaba yarakozwe mu mwaka wa 2001. Iyi filime yakozwe nyuma y'imyaka 7 gusa Genocide ihagaritswe. Iyi filime yakozwe nyuma y'imyaka 7 gusa Genocide ihagaritswe yanditswe n'Umunyamerika Nick House, abari nawe uyiyobora. Igaragaramo abakinnyi bazwi muri sinema nyarwanda nka Kennedy Mazimpaka, Dennis Nsa ndetse n'abandi batandukanye. Iyi filime ivuga inkuru yabaye muri Genocide yakorewe Abatutsi, aho umukobwa Josette yicirwa umuryango we agahungira mu kiliziya ku Kibuye, ahasanga padiri akamwemerera kumuhisha ari uko yemeye ko baryamana. Indi filime twavuga ni yitwa Sometimes in April. Iyi filime yakozwe mu mwaka wa 2005, nayo ni imwe muri filime zikomeye zakozwe kuri Genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994, yanditswe ndetse nayoborwa n'umunyahayiti Raoul Peck. Iyi filime ivuga inkuru y'abavandimwe babiri, Honore Butera, Horace Oreo niyo mazina ye bwite, uba ari umunyamakuru wa RTLM, na Auguste Muganza Idris Elba, uba ari umusirikare wa X4, aho Muganza aba yararongoye umukobwa w'umututsikazi. Bafitanye abana batatu mu gihe cya Genocide, Honore na Auguste bibonera amaso yabo ubwicanyi. Bukorerwa imbaga isaga miliyoni y'Abatutsi harimo n'abo mu muryango wabo. Iyi filime igaragaramo abakinnyi ba filime bakomeye nka Idris Elba ari nawe ukina yitwa Auguste nk'uko twabivuze haruguru, Horace O'Hare umunyarwandakazi, Carole Karimera ndetse n'abandi batandukanye. Indi filime iza mu zanditswe ndetse zikanategurwa n'abanyamahanga zivuga kuri Genocide yakorewe Abatutsi muri 1994 ni yitwa Shake Hands with the Devil. Shake Hands with the Devil ni filime impamo ishingiye ku gitabo cy'iryo zina cyanditswe na Romeo Dallaire, wari uyoboye ingabo z'umuryango w'abibumbye zacungaga amahoro mu Rwanda zitwaga Minwa, aho we n'amaso ye yiboneye urupfu rw'agashinyagura Abatutsi bapfuye mu mwaka w'1994, mu gihe isi yose yari yamwimye amatwi ubwo yatabarizaga iyi mbaga yicwaga. Iyi filime yakozwe mu mwaka wa 2004 igaragaramo Romeo Dallaire atanga ubuhamya bw'ibyo yabonye mu Rwanda mu gihe cya Genocide yakorewe Abatutsi muri 1994. Indi filime twavuga ni yitwa Shooting Dogs. Iyi filime kandi yitwa Beyond Gates, ivuga ku mateka yabaye mu ishuri rya Eto Kicukiro mu gihe cya Genocide ubwo Abatutsi bahicirwaga nyuma y'uko ingabo za Minuar zanze kubarinda ubwo zazaga gucyura Abanyaburayi bahabaga zigasiga Abatutsi mu menyo y'Interahamwe zahise zibatsemba. Iyi filime yayobowe na Michael Carton Jones, igaragaramo abakinnyi nka John Hurt, Half Dancy. Impamvu iyi filime yiswe Shooting Dogs ni uko nyuma y'uko imibiri y'Abatutsi yari ikomeje kuba myinshi mu nkengero za Eto Kicukiro, abasirikare ba Minuar bari barinze iki kigo baje gusaba Padre Christopher ko barasa imbwa zikomeje guteza umutekano muke z'iryo mibiri, ariko Padre Christopher akibaza impamvu bashaka kurasa izo mbwa aho kugira ngo bahagarike impamvu iyo mibiri iri kwiyongera. Indi filimi nitwa Sunday in Kigali. Sunday in Kigali, iyi filime yakozwe n'umunyakanada Robert Favre, ivuga inkuru y'umunyamakuru Bernard Varicourt uba uri mu Rwanda akaza gukundana n'umunyarwandakazi Gentil,
ariko ibihe bya Genocide bikaza kubatandukanya. Izi ni zimwe muri filimi nyinshi zakozwe ku mateka y'u Rwanda ashingiye kuri Genocide yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ndetse kandi hakaba hagikorwa n'izindi zitandukanye zivuga ku mateka ibyaranze Genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Rudasumbwa TV twifatanyije n'abanyarwanda bose ndetse n'isi yose kwibuka Genocide yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Kimwe mvuga kuri mikro ni Muhirwa David Rudasumbwa.